Gukubita umugore égale gukubita iki? Égale gufata imbugita, hanyuma ugafata hano ku nda yawe, ugasatura, ugakuramo amara yawe, ukayashyira ku meza, ugahita ufata inkoni ugatangira gukubita. Igitabo cya Mariko, ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko, ibice 5, umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 20. Wenda simpasome hose, ariko ngusabe nugere muhira wenda wasome hose. Mikrofone bayihezi nguvu nyinshi kabisa. Niho sawa. Mariko ibice 5, murongo wa 5, dusome imirongo mikeya, ariko ni uguhera ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 20. Ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Bafata hakurya y'inyanja mu gihugu c'Abanyagadareni. Yomotse uwo mwanya, umuntu utewe na dayimoni ava mu mva aramusanganira. Yabaga mu mva, ntawari ukibona icyo ashobora kumubohesha n'aho waba umunyururu, kuko kenshi bamuboheshaga ingoyi y'amaguru n'iminyururu y'amaboko, maze ingoyi akayicagagura n'iminyururu akayivunagura, ntihagire umuntu ubasha kumuhoshya." Amen, aleluya. Turashima Imana kongera kubana namwe muri aya materaniro. Umushumba Kefa, Imana imuheze umugisha. Reverend, Imana imuheze umugisha. Abashumba bose, Imana ibaheze umugisha. Abanyetorero, Imana ibaheze umugisha. Umushitsi, Imana iguheze umugisha mwinshi cyane. Twishimiye kubamenya no kumenyana namwe, ni umugisha cyane. Ndasoza nshimira Imana ku bavandimwe Museveni ndetse no Kwizera, ni inshuti zanjye. Ndi i Rwanda kenshi mba ndi mu mazu yabo, mba ndi aho bateraniye, tukabana. Imana ibaheze umugisha mwinshi, turabishimiye cyane. Ndashima nanone kubona abavandimwe hano bazanye barimo pilote hamwe na perezida hariya. Imana ibahezagire cyane. Amen, haleluya. Nagira ngo tuganire ijambo ry'Imana umwanya muto ushoboka, ko twabaye hano kandi twaganiriye umwanya munini. Umushyitsi rero yagize neza kugira ngo aze tuganirize. Nagira ngo njyewe mfate umwanya mutoya, hanyuma tuje no muri gahunda z'igitaramo. Ariko ijambo twahawe riravuga ngo: "Imbaraga za Yesu hejuru y'abadayimoni", imbaraga za Kristo hejuru y'imbaraga z'abadayimoni. Amen, haleluya. Imbaraga z'Imana hejuru y'imbaraga z'abadayimoni. Mbere nuko tuganirira ijambo, turakora analyse gatoya hejuru y'iki cyanditswe twasomye. Hari ijambo natekereje kare hejuru y'imbaraga z'ijambo, la puissance de la parole cyangwa the power of the word, imbaraga z'ijambo. Imbaraga z'ijambo, nazo ntekereza kare nkimara kuvuka nta zina nari mfite. Nari ndi umuntu gusa uri aho, ariko nta zina nari mfite. Maze kuvuka rero, papa na mama ndetse n'abandi bari bahari bari baravutse mbere yanjye, birashoboka ko aribo bampaye iryo zina. Bishobora kuba ari ababyeyi cyangwa ari na ba data wacu na ba mushenge, aribo bampaye izina rya Ntagawa. Izina ryitwa Ntagawa ryamfasheho ku buryo noba mpari cyangwa ndahari, umuntu wese wahamagara ngo "Ntagawa", mpita numva ko ahamagaye umubiri wanje n'ubwonko. Njyewe wese mpita nitaba, nti wowe ntandukanya njyewe n'izina ryanje. Izo ni imbaraga z'ijambo. Kugeza n'ubwo nzaba narapfuye, igiti twita ngo ni umusaraba bazawandikaho izina rya Ntagawa. Ni ukuvuga ngo mpari ndahari, izina Ntagawa nanje ntiwo ntandukanye. Izo ni imbaraga z'ijambo. Cya kabiri nazo ntekereza, twebwe twagiraga inka y'ikirayi, grand frère arayizi hariya Mitera. Iyo nka y'ikirayi yakamwaga amata y'umweru, kandi n'izanyu zose niko zari zimeze. Hanyuma iyo bamaze gukama amata y'umweru ya nka y'umukara, bafataga ya mata bakayashyira mu kajerekani, yagere mu rugo mama agahita yagabura, amwe akahita yashyira muri shopu, andi agahita yashyira muri caguwa. Amwe akavuga ati: "Aya mata ni aya so, aya ngaya ni ay'abana." Aya papa agahita aryoha kurusha ayacu, kandi yakamwa umuntu umwe, kandi yakamwa inka imwe. Ukumva habe n'ubwo papa yonywa yo yonywa akagusigira ayo yagusigiye, araruta ko wonywa yayandi nyoko yaguhaye, kandi yose ari inka imwe yakamwa umuntu umwe. Kubera iki? Mama yavuze ijambo kuri ya mata, aravuga ngo: "Aya mata ni aya so", ahita ahenda cyane, ayandi ahita aja muri caguwa. Imbaraga z'ijambo. Haleluya! Imbaraga z'ijambo. Imbaraga z'ijambo. Tugirire Imana gutya. Niba rero abantu basanzwe barimo ba mama, barimo ba data, baravuze ijambo rigakomera ku buzima bwacu, uratekereza iki hejuru y'ijambo ry'Imana ku buzima bwacu? Hari indi mifano ibiri natekereje. Natekereje hejuru y'ubugari, umutsima, kawunga cyangwa gatimbo. Ifu ni imwe, ibigori ni bimwe, umuntu wabihuye n'umwe, babijabitse mu kijabikiro kimwe, barabijabura, barabihura. Hanyuma mama aracumba, acumba mu isafuriya imwe. Aje guhakura, ahita ahakura mu masahani abiri, imwe yiba kuri ipfundikiye n'indi y'umurangara. Umutsima umwe wacumbwa n'umuntu umwe mu isafuriya imwe, waritswe mu nkwi zimwe zacanye, kubera ko mama yavuze ngo uyu mutsima ni uwa mama, uyu mutsima ni uwa papa, uwundi mutsima uba uw'abana. Umwe bawupfundikiza isafuriya bacumbiyemo, uwundi bawupfundikiza umutemeri wayo. Umwana, nubwo umutsima wiwe utariweho kandi ari muzima, yokwifuza ko basangira na papa, kandi bidashobotse yo kwihangana ntarye uwe, akihangana papa we akamusigira, akarya uwa papa kubera niwe uryoshe, kubera ijambo mama yawuvuzeho. Imbaraga z'ijambo, imbaraga z'ijambo. Ibigori basaruye mu murima umwe, mama iyo yabicaga yarabizanaga. Hari ibigori bimwe byitwa ngo ni imenyo ya shangwe, zabaga ari ibitarutaru, hanyuma hakaba n'ibindi byariweho n'ibyiyoni n'izindi n'inyoni. Hanyuma iyo byageraga mu rugo, mama yahitaga atora bimwe bisoje kwa revera kwa Mudagiri n'Akanyamararo na Kajabika, ibindi bisigaye agahita bitora bitariweho kandi bitari imenyo ya shangwe, agahita abyitirira muzehe. Ibindi bisigaye natwe tukiyaranja tugatora. Hanyuma kotsa ikigori cya papa kwari ukugishyira ku mashyiga bakagitarira kikama gitukura. Ibyacu ni uguvumbaguza, ahahiye ugahungura, ahahiye ugahungura. Ahahiye mugahungura. Ikigori cya muzehe cyabaga kiryoshe kurusha ibyanyu, habe nubwo bobihindura. Icyo bari bakwitiriye bakagiheza papa, icyo bari bitiriye papa bakakiguheza. Icyawe nicyo gihora hasi kuruta icyo bahaye umubyeyi. Imbaraga z'ijambo. Ntabwo duhari kubera ko ubundi twebwe k'abana b'Imana turi ibigori byatorewe Imana isumba byose. Turi ku ruhande, turasa neza, turiho amavuta ab'isi bifuza umwanya n'umwanya. Kubera iki? Turi abana batorewe Imana isumba byose, twerejwe Imana isumba byose, tumetakaswa kwa damu ya Yesu. Muvandimwe yabivuze, hari ijambo yavuze ryamfashe. Yavuze ngo amaraso ya Yesu ngo niyo atuma Kristo akomeza kuba muri twe, kandi ngo ni nayo atuma natwe tuguma muri Kristo. Amaraso ya Yesu ni imbaraga zituma Kristo atava muri twe kandi natwe tutava muri we. Amaraso ya Yesu, imbaraga z'ijambo, imbaraga z'ijambo. Atuye inyuma y'ibihe, aruta itangiriro, ubwo ibihe byahinduka we ntibimukoraho. Yesu n'umukozi, n'umukozi umuhanga. Yesu arakora ushaka ibyo ushaka, imenywe nawe. Yesu arakora. Bibiliya nayisomye mu itangiriro, iravuga ngo isi ngo nta shusho yari ifite, la terre était informe, yari nta shusho ngo yari ifite. Ariko Imana ivuga ijambo rimwe, isigira ishusho. Imana ivuga ijambo rimwe ku buzima bwawe, ibidafite ishusho byambara ishusho muri uno mugoroba mu izina rya Yesu. Sema haleluya! Isi nta shusho, ariko ijambo ry'Imana ryayihaye forme, rirayitaya neza. Imana iheze ishusho ibintu byawe muri uno mugoroba mu izina rya Yesu. Twasoma ijambo ry'Imana dusoza. Yavuze ngo nuko Yesu ngo yambuka ngo agana mu gihugu cy'Abanyagadaleni. Nagira ngo nkwifurize muri uno mugoroba, Imana yambuka igana mu byawe. Ariko Yesu yambuka ngo asanga umuntu wari urwaye, umuntu wari umaze igihe kirekire Satani n'abadayimoni baramuhanzeho. Yesu ngo yambuka agana aho ari. Imana yambuke igane mu byawe bidatunganye, ibitunganye mu izina rya Yesu. Ngo Yesu arahambuka. Ngo asanga umuntu wari urwaye abadayimoni. Hari ibintu nanditse bikeya, nanditse hano twicaranye na pasiteri nk'abingahe, hanyuma duhita dusoza tuvuga hejuru imbaraga z'Imana hejuru y'abadayimoni. Icambere, Bibiliya yavuze ngo Yesu ngo yamusanze ngo yibera mu mva. Ikimenyetso cya mbere cy'umuntu urwaye abadayimoni, azava mu bantu bazima akaja mu bantu bapfuye. Bibiliya yavuze ngo yari yaravuye ngo mu bantu, ngo aje kwibera mu mva. Mu mva ni mu bucafu, mu mva ni mu mwanda, mu mva nta muntu waza bavuga nayo, mu mva nta ntwererano iziva mu mva. Umuntu warwaye abadayimoni, Bibiliya yavuze ngo yari yaravuye mu bantu ngo aje kwibera mu mva. Umuntu warwaye abadayimoni, ni gute utekereza ko umuntu ashobora kuva mu banyakuri ngo aje mu banyakinyoma? Ngo yari yaravuye mu banyakuri, yari afite ubwenge bwatokoye, yari yibera mu bucafu, yari umunyabucafu mu bitekerezo, yari umunyabucafu mu mirebere, yari umunyabucafu mu mafaranga ye, yari yuzuye umwanda, amafaranga ye yari amanyibano, yari yaravuye mu byiza aja mu bibi. Umuntu wa mbere Satani yahanzeho azava mu byiza akajya mu bibi. Amen. Ngo yari yaravuye ngo aje kwibera mu mva. Dukore aka analyse gatoya kuri iri jambo. Yavuye mu bantu aja mu mva. Yavuye mu bantu bafite ubuzima aja mu bantu badafite ubuzima. Abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Ni gute umuntu ava mu Bakristo akaja kwiyunga n'abandi? Bo ni abadayimoni. Imana ibahungishe mu izina rya Yesu. Icyambere, ngo yari yaravuye mu bantu bazima ngo aje kwibera mu irimbi. Hari abantu benshi bari mu marimbi. Hari abantu benshi bari mu marimbi, bafite amatabi menshi, imibiri yabo ntimeze neza. Cya kabiri, Bibiliya yavuze ngo uwo muntu ngo baboheshaga ngo iminyururu amaguru n'amaboko, ngo nta muntu n'umwe wari ukimushobora. Umuntu urwaye abadayimoni azananirana, akananira famille, akananira ba nyirasenge, akananira ikanisa, akananira leta, bakamufungira hano, bwaca bakamufungira hariya, bakakubita ntiyumve, bagapi, ngo yarananiranye. Umuntu urwaye abadayimoni azananirana, akananira abapasiteri, akananira sebukwe, akananira umugabo, akananira umugore, akananira abana, ngo arananirana, akananirana, ntazashoboka. Turwaye abadayimoni ntazashoboka. Azaja mu ikorari ntashoboka, bamushyira muri bakina mama akananirana, ahantu hose azamananirana. Yewe wewe, nta muntu n'umwe muzamuhuza. Oya, yarananiranye, abadayimoni bamuhanzeho. Amen. Bwana sifiwe. Cya gatatu, Bibiliya yavuze ngo iyo minyururu ngo bamuboheshaga ngo yarayituraguritsaga, ngo hanyuma ngo akayifata ngo n'amabuye, ngo agatangira kuyikebesha. Icya gatatu, umuntu urwaye amadayimoni azayigirira nabi, azayigirira nabi, azayigirira nabi. None se utekereza gute, Pastor Kefa, niba yarikebeshaga amabuye n'iminyururu akava amaraso, amaraso yari ko avamo n'ayandi? Umuntu wese urwaye abadayimoni azayigirira nabi. Ejo bundi natekereje ikintu kimwe, ndavuga se umuntu aza kubita umugore we bizagenze gute? Niba atari abadayimoni baba binjiyemo, uwo kubita umugore. Ubundi Bibiliya ivuga mu Itangiriro ngo uyu ngo ni akara ko mu mara yanje, ngo ni igufa ryo mu magufa, ngo azitwa umugore kuko yakuwe. Noneho rero bigarure rero utekereze neza, gukubita umugore egari gukubita iki? Egari gufata imbugita, hanyuma ugafata hano ku nda yawe, ugasatura, ugakuramo amara yawe, ukayashyira ku meza, ugahita ufata inkoni ugatangira gukubita. Egari gufata imbugita, ugahita ugira gutya, ugakuraho inyama zose ziri ku murundi, ugafata igufa ryawe ugashyira ku meza, ugafata indembo ugatangira gukubita. Gukubita umugore ni ukwigirira nabi, gukubita umugore ni ukwikubita. Sema halo! Ngo yigiriraga nabi, yigiriraga nabi. Utekereza gute umuntu ukubita umugore wiwe? Utekereza gute umuntu wakubita pasiteri wiwe? Umuntu atarwaye abadayimoni wakubita pasiteri gute? Wo kwicara ahantu ku gatorero ukagamba pasiteri wawe utarwaye abadayimoni, utekereza gute? Kandi kugambana, pastor, kugambana ni iki? Kugambana ni ukuvuga ukuri kure y'aho gukenewe. Niko kugambana. Donc bamenye ko Ntagawa yibye i Burundi. Kigiye wakabwiye Ntagawa ngo wayibye, ugahita uja kubwira Pasiteri Kefa ngo Ntagawa aza yibe. Kandi iyo umuntu avuze ukuri kure aho gukenewe, ni nguko njewe noba ndwaye, hanyuma grand frère Mitera akamperekeza ari umurwaza, twagera kwa pilote ari dogiteri, akambaza uko ndwaye, yumva indwara mfite ariyo kubagwa, agahita avuga ngo umurwayi nasohoke, hanyuma umurwaza aze mubage mu cimbo ce, kugira ngo bombi batahe barwaye. Kuvuga ukuri kure aho gukenewe, kuvuga ukuri kure aho gukenewe ni ukubaga umurwaza umurwayi ahari, kugira ngo bombi batahe kuri brancard. Nubona umuntu aje kukugambira mugenzi wawe, aza kukubwiye ngo itegure ngo ukorere opération chirurgicale nubwo utarwaye, ngiye kukurwaza kugira ngo murware mwembi, hanyuma untize uwo mutima, nkugire ka morgue gatoya, muryamishe mwe, mwice muri wowe, hanyuma ugendane intumbi. Niko kugambana. Umukozi umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka, ibyo ushaka bimenywe na Yesu arakora. Ngo yigiriraga nabi, abantu bazabigirira nabi kweri kweri kabisa. Amen, Bwana asifiwe sana. Ikindi cya kane, Bibiliya yavuze ngo yahoraga azerera, ngo agenda ku misozi, ngo kandi asakuza cyane. Ubundi kuvuga no gusakuza biratandukanye. Kuvuga no gusakuza ni ibintu bibiri. Kuvuga ni ukuvuga ikintu gisobanutse, gusakuza ni ukuvuga ikintu cozana kerere mu mutima w'uwo wabwiye. Gusakuza ni ikintu wovuga kikazana polémique hagati y'abo wabwiye. Ngo yahoraga agenda azerera. Wowe utekereza gute? Umuntu yoba muri Kenya imyaka 5, yaragiye mu makanisa 5, ugatekereza gute? Eh? Azazerera iwe, ngo ni hano, ngo hano ngo nta kintu gihari, ngo pasiteri wabo ntawe, akaja hariya, ngo hariya ntawe. Amazerera, umuntu azagira imyaka 20 muri Kenya, avuye mu makanisa 20, ugatekereza ngo uwo muntu niwe muzima kuruta ahantu hose yagiye ava iwe, yagiye abantu bose yarabagaye, asigara we ntungane wenyine. Amen, Bwana asifiwe sana. Ejo twahuye n'umuhungu umwe, arambwira ngo yitwa Mukiza. None ndamaze ko witwa Mukiza, kandi nkaba mba mbona nawe utarimikijije, ahubwo wo kwitwa Mukizwa, ahubwo aho kuvuga ngo witwa wita Mukiza, witwa Mukizwa ahubwo. Bwana asifiwe sana. Mtazama Mukiza karanywa izoga, karama aza yiba igitenge cy'umudamu akakigurisha, ngo anywe akanyanga, ngo ni Mukiza. Uzobanza ukizwe, uzabona kuja ku rugero rwo gukiza abandi. Ngo yarazereraga, abantu bazerera yemwe. Akabare none akava muri aka akaja muri aka, akava muri aka akaja muri aka, yarazerereye, yarazerereye, abadayimoni bamuhanzeho. Amen. Ikindi nasomye, yavuze ngo Yesu ngo agannye aho ari, ngo yaramubajije ngo se bimeze bite? Ngo aramubwira ngo mwana w'Imana, ngo tubigendane mute? Ngo urashaka kunturubuza igihe kitaragera? Ikindi cya gatanu kiranga umuntu urwaye abadayimoni, aza yanga umuzaniye agakiza, aza yanga umuntu umugira inama. Ha! Yesu yaraje kugira ngo yirukwane ibibi mu mutima we, ariko uzi utekereza gute umuntu unywa inzoga akagera ubwo base wabo baza kumugenderera, akabwira umugore ngo ntavuge ko ahari? Abantu baje bamuzaniye umuti, karabahunga, karahunga ibitaro, ngo akomeze agire indwara yiwe, kwigirira nabi. Umuntu urwaye abadayimoni. Soza, Bibiliya yavuze cya gatandatu ngo Yesu yaramubajije ngo ese ngo witwa nde? Ngo aramubwira ngo nitwa Ingabo, ngo kuko turi benshi cyane. Icya gatandatu, ntazagenda wenyine, aba arimwo benshi cyane. Kera akenshi nubwo naravuga ngo se mwana, ngo uzi ugenda wenyine? Muri Bibiliya birahari. Uwo muntu ngo ntiyagendaga wenyine, ngo yari yuzuye imbaraga z'abadayimoni, yabaga arimwo benshi cyane. Mvuge ngo amen. Bwana asifiwe sana. Ati witwa nde? Ati nitwa Ingabo, kuko turi benshi cyane. Umuntu urwaye abadayimoni abamo izindi mbaraga zimukoreramo adashobora kugirira contrôle, adashobora gutegeka. Ziza zimuhamagara kwiba nijoro akiba, ziza zimuhamagara kwiba akiba, ziza zimuhamagara gukubita mama wiwe akamukubita, ziza zimuhamagara gutuka se wabo akamutuka, ziza zimuhamagarira gukora ikibi. Kubera iki? Hari imbaraga za domination zinjiye mu buzima bwiwe, zinjiye mu buzima bwiwe. Icya nyuma cyamuranze, Bibiliya yavuze ngo Yesu ngo amukuramo abadayimoni, ngo aho hari ngo ingurube zigera ku 2000, ngo abadayimoni binjiramo, ngo zicunshumukira ku gacuri zose, ngo ziroha mu kiyaga. Ikintu cya nyuma kiza kiranga umuntu urwaye abadayimoni, aza ateza ubukene umuryango, ateza ubukene, ateza ubukene, ateza ubukene. Azanywa inzoga hano agasiga arwanye kandi ntiyishura, mukaza kuvuza uwo yakubise, mukishyura n'ideni. Agahunga hano, mukamufungira hariya, mukaza kumusura, mugapanga famille ukuntu bazoza bamugemurira. Kandi kugemura kugira ntibibe no kurira mu nzu. Iyo musohoye ibyo kurya bishaka ko bihenda cyane. Arateza ubukene. Abadayimoni baza binjira mu buzima bw'umuntu, bagatera akajagari mu muryango, mukamusengera, mukavuza, mukajyana hariya, bagakubita, bakamufungira hariya, bakamufungira hariya, bakamufungira hariya, agateza, akarwana hariya muri kariya kabare, agafata umuntu ku ngufu, agakubitwa, mugafunguza, ikanisa rigasura, abantu, igihugu kigasura, bene wabo mu karere bakamuzanira amafaranga, bakamugendera, ariko bikanga, yahanzwe n'abadayimoni. Ariko Bibiliya yavuze gute? Imbaraga za Yesu hejuru y'abadayimoni. Nubwo ibyo byose ngo yari abifite, Yesu ngo agana aho yari ari. Yesu agane muri abo bene wanyu bameze gutyo mu izina rya Yesu. Yesu ngo arahanyura, ngo ahagere, ngo aravuga ngo: "Dayimoni, musohokemo mu izina rya Yesu." Imbaraga za Yesu, nubwo yari yananiranye, nubwo yigiriraga nabi, nubwo yatezaga ubukene, Bibiliya yavuze ngo Yesu ngo agane aho ari. Yesu agane aho ari. Yesu agane mu byawe, Yesu agane ku mugabo wawe, Yesu agane ku mugore wawe, Yesu agane ku mwana wawe. Yesu ngo aganayo. Ariko Yesu Nasiri na Yesu yanifanya niwe jasiri kwa maneno ya dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha sana, amen. Uzi Yesu ahageze ibintu yamukoreye? Bibiliya yavuze ngo abungeri bari aho ngo barazamutse bose, ngo bahamagara abantu bose bari mu mudugudu, ngo bagarutse ngo basanga ikintu cya mbere Yesu ngo yaramwicaje. Yesu iyo ageze mu buzima bw'umuntu, aza kwicaza ugatuza, ugategera, ukaja ku birenge bya Yesu. Ngo aricara ku birenge bya Yesu, Yesu atangira kumwigisha. Umurimo wa Kirisito ni ukwigisha abantu, kwigisha discipline, kwigisha kuba, kwigisha urukundo. Ngo araza icare ku birenge bya Yesu. Cyambere, Yesu ngo yatumye atuza. Abantu bose barwaye, abantu bose bahanzweho n'indayimoni, iyo Yesu yageze mu buzima bwabo baratuza. Abanyweye ibiyobyabwenge by'igihe kirekire biza bivamo ako kanya. Ushize twaganiriye no gatatu, nariko mbabwira umuntu wari urwaye imyaka 30 n'ingahe n'umunani, ngo yari ku kidendezi, kandi ngo hari uburiri bwahoraga bumuhetse, ategereje ko umumarayika aza akinduza mu kidendezi rimwe na rimwe, hanyuma akabona umuntu umukura kuri cya gitanda akamutereramo. Imyaka 38 irashira. Yesu ngo ahageze amubaza ikibazo afite, atangira kumusobanurira, aramubwira ati: "Dore njyamye hano ku gitanda imyaka 30 icya kabiri, ikidendezi kiza kihinduriza rimwe na rimwe, ariko njyewe singira umuntu uzunkura hano kugira ngo antereremo." Umuntu yari kuganiriza ninde? Yari kuganiriza na Yesu. Icya mbere uruta ikidendezi, icya kabiri abamarayika baza guhinduza ikidendezi rimwe na rimwe bari abahungu biwe, niwe waboherezaga. Icya gatatu, yari kumubwira ngo hari ikibazo cy'abantu, aramubwira ati yari kuganiriza perezida w'abantu yari yamugezeho. Yesu yarutaga ikidendezi kuko niwe kidendezi cyihindurije rimwe na rimwe iteka ryose. Icya kabiri, abamarayika bazaga niwe waboherezaga. Icya gatatu, niwe ari perezida w'abantu. Atangira kumusobanurira ibibazo, aramubwira ati: "Oya, ugize iminsi uryamye ku gitanda, iki gitanda kimaze iminsi kiguheka, uyu munsi uragiheka." Umaze iminsi igitanda kiguheka, ariko umurimo wanje ni ukugira ngo mpindure ibintu. Ibi bintu bimaze iminsi biguheka, uyu munsi urabiheka. Uyu munsi mu Izina rya Yesu, kuri aka gatatu ibintu bimaze iminsi biheka ubiheke mu izina rya Yesu. Ikintu cyabaye cya kabiri, umuntu urwaye imyaka 38, uratekereza ko yokira ako kanya agahita yikorera igitanda cye? Bagombaga kumuheza umuneke n'agakoma, bakamwondora buke buke kugeza agize imbaraga. Ariko iyo Yesu yageze aho ngaho, ntibisaba akawunga n'umuneke, bisaba we uko ari we mutsima waje umanutse uhagije iteka ryose. Yaramubwiye ati: "Wowe ngiye kuguheza imbaraga nk'iz'umuhungu uri mu gipupu wariye imyaka 38 atarwaye, ugiye kwikorera kino gitanda." Yama akirengeza, yamashyira hano, agera gutya aragenda. Halo! Nanukuza undi we mutima umenetse, nkwiye kurari wawe. Shize igitanda gutya ku mugongo, aragiye. Ngo agere sasa muhana, hari ikibazo cyabaye. Baramubwira ati: "Se papa, ko wikoreye umunsi utari uwo kwikorera? Uyu ni ku isabato, ku isabato ntibyemewe kwikorera." Aramubwira ati: "Se perezida w'isabato niwe wambwiye ngo nikorere? Mwebwe iyi sabato nkuru twahuye nayo, none ko muratekereza ngo ngire gute kurakira umunsi utari uwo?" Uzi ko abantu baduciriye imifureje y'iminsi tuzokiriraho, ariko Imana ibinyuranye mu izina rya Yesu, ugikwize igihe abantu badatekereza. Mugabo sama ha nasomye amakuru y'aba bagabo batatu ngo batawe mu muriro, ngo babatereramo, ngo bamare kubatereramo bavuga ati: "Muzane intebe twigire hano mu muriro kugira ngo dukomeze twote, ariko turebe n'ukuntu bashya neza." Ngo babashizaho, bati: "Sawa, muzane intebe hano." Abami bamazunguruka, bati: "Sawa, bagiye gushya." Bati: "Se ntibarashya?" Batoya, ariko nta kiyo muriro se urabafata tu? Abantu umuriro ntiwafata abantu. Ngo bitegereze, babonamo uwundi batatereyemo. Se ko babaye bane? Bati: "Kandi uwa kane arasa n'umwana." Yego. Namenye ko umuriro bazacanira abana b'Imana, Imana iziwudutangamo. Bwana asifiwe. Umuriro wose bacanira abana b'Imana, mbere y'uko abana b'Imana bawujamo, Imana iba yawutanzemo. Ngo barangiza baravuga ati: "Mubakuremo, mubakuremo, byanze n'ubundi umuriro ntuwufashe." Babakuramo. Ikintu kinejeje, Yesu ntibamukuyemo kuko sibo bamushizemo. Kubera iki Yesu atamukuyemo? Ni ukugira ngo imiriro bazocana nyuma ya Meshake na Abedenegu bazocanira ntagaho, uzosange Yesu akirimo, kugira ngo umuriro uzogume wake, ariko si kuko Yesu aracyarimo. Kandi ngo mbabwize amakuru ukuri uko kwa Bibiliya, ntaho Bibiliya Yesu ivuga ngo yarawuzimije. Wakomeje waka, ariko awumara imbaraga. Ibibazo biza biza, Yesu akabyicaramo akabimara imbaraga. Abantu bagatekereza ko tugiye gupfa, bati: "Azopfa geke?" Bati: "Ni muri ino minsi mikeya," bitewe n'ikibazo tuzi afite ntarenza none. Bwaca bukongera bugaca, n'ejo bugaca, n'ejo bugaca, ariko buzoca yewe. Haleluya! Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ntigeze ava mu muriro, aracawurimwo. Mu bibazo byacu Yesu tuba tumusangamo. Muzahirwa nibabatuka, bakabakubita, bakabafunga, bababesha, babampora, muzokanafye. Umuntu uri bamubeshera bamuhora Yesu, azatebeze neza, asoneshe kositime nziza, azobagize amahirwe, azobagize amahirwe, azobagize amahirwe. Uvuge ngo amen. Niyeragamira umutima we asiye n'ishiki cyari cyo cyose kigami. Uziko Daniyeli ngo bamuzaniye ibyo kurya biterekeshejwe, ngo akanga kubirya, kandi ahantu yangiye kurira bya byo kurya intare ntizari zihari, ariko communication mu mwuka, intare zamenye ko yanze kurya, ziravuga ngo: "Kubera ko wanze kurya, natwe ntitukurya." Iyo wanze kurya, ibishaka kurya nabyo biza bikwanga. Iyo wazize ibyaha, indwara nazo ziza zikuzira. Bati: "Wowe ko wazize, wewe ntitutakuze, twe tuzi icyo icyatumye utarya, natwe kiratuma tutarya." Tugirire Imana gusa yewe. Sema halo! Toma Imana yo mu ijuru izera igikundi.